Hi guys, how you doing? Oh, ganza murisho. Mumeze mute, twa tumeze neza, turashima Imana. Mara Imana akomeze abane namwe, natwe akomeje kubana natwe. So turizera mumeze neza, ko natwe tumeze neza. Undi wabyutse rwose bigakunda, jya uvuga ati Imana niyo ya mbere. So rero guys, uyu munsi as you can see in the title, ikintu tugiye kuvugaho kuri njyewe kiri sensitive. Mba kiri sensitive kuko ntabwo biba byoroshye kuba umuntu yafata igihe cyiwe n'igihe cyawe wafashe ugatwite inda amezi 9. Uzi ibintu byinshi umuntu acamo, kandi twese duca mu bintu bitandukanye. Kuko njyewe mpamvu nabonye ko twese duca mu bintu bitandukanye, amaze kubyara abana batatu, bose rwose inda zabo zari zitandukanye. Urugero nk'inda ya Pate, nta kintu na kimwe yigeze ambuza we. Ibintu byose naririraga blablabla, ya nta kintu urebye, nta kintu na kimwe yangoyeho pe. Ko nari nigaga nakomeje ndigira kugeza ifite amezi 6 n'7. So rero kuri vibe byabaye ibindi, ariko nawe ngiye kumubyara byabaye ibindi pati. Pati ngiye kumubyara namubyaye harenzeho icyumweru kugira bari bampaye cyo kujya kubyara. Mbese nyine yatinze kuza, nta bise byigeze biza, byabaye ngombwa ko bantera ibisa. Uri kumva? Byabaye ngombwa ko banerutse kuri pati rwose, numva byari ibibazo. Nta no kumusunika ngo mupushinge, byaranze. Urukumva byaranze pe. Biba ngombwa ko bafata inkokora abaganga bashyira mu nda, umwe aturuka kuri uru ruhande n'aturuka kuri uru ruhande, bamanurira icyarimwe umwana atasohoka, wabanaga agiye kumupfiramo. So mba respect Musanze kabisa, niho nabyariye. Abaganga b'i Musanze kudeshapa mwankoreye akazi katoroshye. Ikindi okay, ubwo kuri pati ndumva ari uko byagenze. Ubwo nduvuze ndihubaka urubyaro no kubyara no n'ibise, ibise byo n'ibindi ntabwo nshobora kubivugaho. Uzabyare n'ubyara n'ubwo uzumva igise cyari cyo. Okay, vibe we byari ibindi. Vibe yaratoranyije, vibe yagiye ankura ku bintu isesemi. Vibe ni umwana natwise ndaruka, ariko nawe narutse rimwe nari mvuye mu kazi. Kumva icyo gihe ndumva nta rugendo gusubira mu kazi, ahubwo kumva icyo gihe naruka, ntabwo nongeye gusubirayo. Navuye mu kazi turi gutaha neza ngeze mu rugo, nsohotse mu modoka ntanduka. Vibe ni umwana watumye nyine nduka, niwe mwana wankuye ku bintu nyine, kwa kundi umuntu ahurwa nahuzwe amagi kugeza n'isaha. Vibe ntabwo ngo arya amagi mu bwoko ubwo aribwo bwose, umuhige agacira agashobora kurirya. Ikindi shrimp kandi nizo nakundaga rwose, nazivuyeho kubera we. Ndumva ari ibyo bibiri ibyo nahuzwe. So rero muri kumva ko inda zitandukana, nicyo kintu ashaka kubabwira nyine, kubera ikintu tujye kuganiraho. Niyo mpamvu ntangije ibingibi kugira ngo nyine inda ziratandukana. Iya gatatu ntacyo nigeze mbuza, nawe yari umwana mwiza, na ribi rwose ntacyo na kimwe yigeze mbuza. Yabaye umwana mwiza kugeza ku munota wa nyuma kugeza aje, yabaye nka pati niko nabyita. Sibyo ko we ikintu yarushije pati n'ibise byaraje nyine, ibise bijya kugise n'amazi arimena, kandi no kuri vibe ntabwo amazi yigeze yimena, abaganga niyo bayamena, ariko vibe nawe nagiye kubisa. Ibise byarizanye ntabwo babinteye, kwa kundi kwa muganga bagutera ibise. Urumva rero bucura, umva ni the best, yaje byose wabyujuje, yaza azi icyo gukora, ntabwo yabaye nk'abandi. Rero abana baratandukana, inda ziratandukana. Umubyeyi wenda ashobora kuba ngiye kuvuga ibintu, umubyeyi umwe akavuga ati urakabije, ibiki n'ibiki washyizemo, ibintu nyine
wabikomeje nyine muri make ntago nabikomeje ntago nabikomeje mu byumve gutya ntago nabikomeje ibi bintu ntago byoroshye cyane cyane ku bantu wenda bo mu Rwanda biwacu mu Rwanda reka abari bo cyane cyane wenda nibo wenda cyane cyane nyine ibintu ariko kuko nibo bakunda kugira abakozi twebwe ntabwo dukunda kugira abakozi twebwe wenda tutirereye ikintu dukora nk'iy'abana bageze nk'amezi nk'atatu amezi atatu bari abana bajya babajyana muri dekeye nk'iy'abana bageze amezi nk'atatu amezi ane gutyo umwana umujyana muri dekeye inahangaha wenda niko aho bigenda ako birashoboka yuko nina hanga herigana aho byabaho iyi nabo bajya bakubita ndaje ndabereka ikintu cyane nyine gukora ino video naka video nabonye mana yanjye bega umukozi we umva ndashaka kukubaza mba urumbwira wa muntu we aka ka video dore ngiye kugagushyirira murebe numara kukareba umbwire ngo uwo mwana ari uwo mukozi ari gukubita gutyo uyu mukozi wamukorera iki mbabara urujya muri komantere umbwire uyu mukozi wamukorera iki guys nyine YouTube ise ikuraho video yanjye sorry nyine nta kundi byagenda kari aka video nyine basaba gakuramo kuko umwana ari gukubitwa ntabwo byemewe tugerageze twirerere ibyo wakoze tubivemo umwana abe sensitive kuko nta wundi muntu wizewe ku mwana wawe uretse wowe uwo wamwibyariye pe bari wowe wizera cyane kurenza ibindi byose ko washobora kumwirerera neza nk'uko ubishaka umukozi akora ibintu bitabaho umukozi noneho n'umuntu wundi nyine n'umuntu aturutse yego ashobora kuza ariko ntakurerera umwana cyangwa akamurera nawe uhari ureba si byo ariko tubyita ariko se nanone ku muntu udafite ushaka kujya gushakisha umuntu ushaka rero gushakisha mana yanjye uba ugishakisha cyane udafite uburyo bwo kugira ngo kuko ashobora kumara nk'amezi atandatu yirerera umwana noneho wenda nyuma y'amezi atandatu icyiza mu Rwanda nyine mufite abantu benshi wagenda ukamusigira mama wawe se kuba afite mukuru wawe se kumufite murumuna wawe se umushuti wawe se umva cyangwa ukabwira nyine umwe muri bo mu bantu nyine wizeye uzi bashuti bawe ufukose bwo ntabwo gukutura umwana akaza akaba ukajya ushaka nyine nk'umuntu uza akagusigara umukozi ahari savana umubyo mureke mwirukana abakozi barafasha cyane ariko ku cyitwa umwana nyine icyo ndi kuvuga ku cyitwa umwana rwose nta kintu nyine umukozi yagufasha umwana rwose ntakagire umukozi ntakagire ikintu agufasha kabisa ndibuka ngende mu Rwanda usuko najyaga mbusegera abaturanyi umwana wanjye najyaga mbusegera umuturanyi ataye amaze gukuba mukuru ageze imyaka nk'ingahe harya buriya yajyaga yisigarana da so rero cyane cyitwa umukozi aba yaravuye ahandi ntago ubuzi ngo afite ibiki ntago ubuzi ngo wenda we yiburiye urubyaro se ifite n'imishiha ntago uzi wenda se ngo wenda we agakunda abana ntago uzi ngo wenda se nyine ariyo ugira amahirwe ugahura n'umukozi w'umwana mwiza ariko mana yanjye simbizi mba ibintu byitwa abakozi mubyitondere abantu bo mu Rwanda cyane cyane abinaha ngaha natwe tujye mujye muba big up for nange kwishyiramo kandi njye ntabwo bishoboka ntabwo njyewe umwana wanjye nabyara muri dekeye abinaha ngaha natwe nyine umuntu ujyana umwana muri dekeya Be careful cyane kabisa ujye ubanza ujye udeke nyine urebe reviews zayo uchecking cyane urebe ko kubera impamvu mbivugaho guce cyane nyine gucekinga too much reba ukuntu uriya mukozi yakubise uriya mwana urebe ukuntu ari kumukubita mu mutwe umwana ashobora kuvuga afite ibibazo nako ngo ashobora kuvuga afite ibibazo ashobora kugira ibibazo nako ageze muri kiriya agiye kubera umukozi kubera guhora mukubita mu mutwe ukazagira ngo umwana yabaye nyine ikindi kintu kandi ni ukuri ko imana atari we icyabiteye arizo nkoni zo mu mutwe icyabiteye arizo nkoni z'ahandi hantu wenda runaka mukubita
ashaka kumukubita amatwi akayamena akamena tempa ashaka kumukubita ubwenge akabura urinyeganyiza umwana bikarangira abaye ikimara nyine ni kwa kundi usanga abantu bakuze bakaba ariho usanga bageze ubumuga runaka umwana ugasanga amubyaye ni muzima kwa muganga baramuceka inzu babona ni muzima igihe cyo cy'umwana atangiye gukura ukajya ubona nyine cyo kugira umwana amenye ubwenge cyangwa agiye ku ishuri ukajya babona umwana ari kwakutinga bitandukanye wamubyara kwa muganga afite iki kibazo utazi ngo cyatewe n'iki ari ikibazo wenda cyatewe n'uwo mukozi nk'uko nguko kuriya mukubita kumukubita mu mutwe nk'aho cyokora abantu dufite imitima da abantu bafite imitima pe abantu banga abana kabisa sinzi ibyabo simbizi so rero nyine ntabwo byoroshye ndabizi ukeneye kujya gushakisha mubyeyi ariko ni ukuri ushobora kujya gushakisha nyine ugashyira umutima wawe mu kujya gushakisha kandi uri kujya gushakira wa mwana ukaza usanga ubuzima bwe bwarangiye kubera kutahabaye kubera kumusigira umukozi Roberto barayigize kujya gushakisha amafaranga ntabwo kujya gushakisha amafaranga ari byo bya mbere yego ntabwo n'ubundi nta kuntu yego nta n'ukuntu wabaho nyine utayafite ariko nyine ndi kubwira ba bantu bashobora bashyira umutima cyane nsigaye mbona aribyo byatengwa amafaranga niyo ya mbere amafaranga akora byose amafaranga ni ibyishimo ni ibiki guys turishuka cyane nako murishuka ngiye simbamo mu bantu bavuga ibyo bintu by'amafaranga gutyo ntabwo amafaranga ngiye nyashyira imbere guys ntago simbizi sinzi ukuntu nabivuga kujya gukora tuvuge urugero wagiye guhera wenda mu gitondo utashye nimugoroba nta muntu ugeze ugenda iwawe ngo ajye gucekinga umwana wawe nawe ubwawe uretse kuri telefone nta nubwo winyabije muri lunch wenda ngo ariho utahe nyine gahunda zakubanye nyinshi icyo nababwira cyo nyine ushobora guhugira muri ibyo bintu ushobora guhugira muri uko gushakisha amafaranga kugira ngo nyine utunge uwo mwana yego nibyo ntago waguma mu rugo ngo wenda bizagire bizikore tuvuge wenda uramutse udafite umutware wenda ukora wenda ufite ukora waguma mu rugo ukarera umwana akabanza agakura ku buryo umwana azajya akubwira ati nakubiswe nyine umwana azi kuvuga it's okay wajya gukora kandi umwana wanjye azi kuvuga atangiye kumenya azi byose rwose ntabwo nabwiye najyaga amusiga rwose mu baturanyi nta kibazo ko najyaga ntaha akampa ripoti zose z'ibintu byose byabaye ni cyo cyiza rero ikindi rwose gerageza rwose gerageza umubyeyi kuba umubyeyi ni ukurera ntabwo kuba umubyeyi so bimeze se ntabwo abagore bose ari ababyeyi ushobora kubyara nyine kwa kundi bajya babyara abana bakata babatanga usanga buri umubyeyi wapi umubyeyi ni uwareze umuntu rero ashobora kurera umwana kandi nka bari abadopta abana ushobora kurera umwana utarabyaye uri umubyeyi ubwo nibwo bubyeyi umubyeyi nurira kandi akarera neza rero tugerageze tube ababyeyi kandi tube ababyeyi beza tubere abana bacu rwose icyitegererezo sibyo nabo bazabashe kurera ababo bazabashe kubitaho nabo bundi simbizi ntabwo byoroshye rwose tugerageze tugabanye kuba bize cyane tugabanye gukunda iby'isi cyane kurenza abo tuba twarazanye ku isi kuko ntabwo baba barabihisemo nitwe tubibahitiramo tugerageze rero tubiteho ibi bintu bisansirivu cyane cyane ku bantu rwose bashobora kuba babize cyane ababyeyi muba bize mugerageze mukanguke abana bakiri batoya nimubafashe pe mubanze mubarere niba se bidashoboka ko ubanza kubarera kora biriya navuze mbere ujye ugerageza umuherezo umuntu wizeye anyway nari nibagiye kubabwiramo kandi kandi njye hari igihe nigeze guhereza pati umushuti wanjye kuko ntago pati yigaga hafi yaho yigaga atangira kwiga
mu wa mbere atangiye kwiga yo namujyanye muri interino ubundi yiga muri gardene niho yize hari n'umukozi mu rugo ariko njye najyaga njya ku kazi nka saa kuko nikoreraga najyaga ku kazi n'ubundi ntinze najyaga ku kazi ntinze cyangwa nkajya hakiri kare batakava ku ishuri wenda nanjye mpita ntaha cyangwa mu rugo habaga hakundaga no kuba hariyo abashuti banjye by the way and ikindi ya mu wa mbere yagiye kwiga muri interina mu wa kabiri ajya kwiga kuri apasi yagiye kwiga kuri apasi noneho nari ntuye nta hantu byari bihuriye na apasi yari kure urumva nabaga muri afresheri ku bahazi apasi murabizi ahantu iba nagiye nasabye umushuti wanjye bajya kubana ajya kubayo no ntago ari ukubayo muri make ngo kubayo yagiye kwiga ari haturutse guhera ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu no ku wa kane ku wa gatanu bati niho yatahaga mu rugo muri wikendi rero ntabwo byari binaniye kubenda najya bwaga umukozi yajya mujyana biki n'ibiki umukozi nyine aho ngaho impamvu nari ntari mfite n'icyizere ahanini yari no kumunyi bakamutwara simenye amaherezo uko byagenda nkajya ngo umwana bagiye ku ishuri akagenda agiye rero nta cyizere cyinshi nari mfite nari mfitemo impungenge nyinshi so gira impungenge ku mwana wawe guys vibe ndumva bizanye guys nibyo nyine kutunga abana ni uko bimera reka tuzasubire ubutaha ciao I love you mujye mwibuka mukore subscribe and share mabwire ubuze ngo iki mabwire bakore subscribe na share baby like and comment mabwire ngo mube happy bivuyemo.